turabasuhuje ndetse tubaha ikaze mwese mudukurikira. Uyu munsi tugiye kuvuga noneho kuri Pi Network n'ubundi nk'uko bisanzwe, ariko tugaruka cyane ku kibazo kimwe cyabajwe n'umupioneers n'ubundi usanzwe udukurikira. Hema yabaza ati, se Pi zino tubona ziturutse ku referrals tuha tuzana muri Pi Network kugira ngo bamining, ubwo hari zituruka muri security sako wakoze, hari n'izongera mining rate yawe kubera ko watumiye abantu. Akibaza ati, se izo ngizo nibaramuka abo natumiye badakoze KYC bizagenda bite? Izo Pi nzazibona cyangwa bizagenda bite? Sinabigenza gute kugira ngo nkreminge cyangwa mbone izo Pi mu gihe badakoze KYC? Bibaho cyane ko hari nk'abantu ba waratumiye kugira ngo mining Pi, ariko ntibabashe kwihangana ngo bategereze babona se wenda birimo biratinda bagahita bahitamo kubivamo bakabyihorera. Ariko navuga ngo courage wowe ikomeza mining aho kibirimo, wowe kibibonamo icyizere ubikomeze. Ariko nanone kuri icyo kibazo wabajije mu busanzwe muri cryptocurrency mu blockchain agiye atandukanye, zino coin zose ziba zidashobora guclaimingwa muri buno buryo, bakora icyo bita kuzibaninga, ari nayo title y'ikiganiro, coin banning. Niko navuga ko bayibaninga. Icyo twita coin banning nko n'izina ribivuga banning ni nko gutwika. Mbese muri make ni igikorwa cyo gufata za coins bakazivana ho burundu ku buryo nta uzongera kugaragara. Ku buryo nawo umuntu wa mining agiye n'ikigera baraziibaninze ashobora kuza muri account ye ntazibonemo agasangamo zero. Icyo nicyo bita coin banning muri cryptocurrency. Uzenga ama tokens yose cyangwa ama coin yose afatwa nkaho bayabaninze igihe bayavanye muri circulation atakirimo gukoreshwa, atakiri ku makonti yabagaho mbere. Ushobora kwibaza bishoboka bite ko coin ya yose yabura cyangwa se bakayivanaho burundu? Ariko birashoboka cyane, nibyo tugiye kuvugaho neza muri kino kiganiro. Tugarutse none muri Pi Network, wenda twa tuvuze muri rusange muri blockchain, muzindi blockchain zigiye zitandukanye, ako tugarutse by'umwihariko kuri Pi Network. Navuga ko haraho muri white paper babivuzeho ukuntu, araho ko ati mugeze kwivugaho ukuntu bavuga kuri zino coin zidaclaiming cyangwa se z'abantu bigeze ku mining ariko bakabivamo, kandi izo coin n'undi batwara zihawe. Bavuga yuko bashobora kuzishyira muri mining mechanism n'undi aho izindi zi miningwa ziba ziri, abandi ba pioneers bo bakazimayiningira. Ibi ngibi bisobanuye ko mu mwanya wo kugira ngo bazibaninge nk'uko muzindi cryptocurrency bigenda, izi Pi zo zishobora gufatwa zigakurwa muri za account z'aba pioneers batagikora mining cyangwa se kuri wallet bitewe na blockchain ya Pi Network wenda. Ariko kuri wallet yo navuga ko bidashoboka cyane kubera ko dukoresha zino wallet twabonye yuko zidashobora kupfa kwinjirwa mu buryo bwari bwo bwose. Ariko izi coin muri make zizasubizwa muri mining aho izindi ziba ziri ku buryo abandi noneho bashobora kuzimining. Ntizageze muri wallet yo kubera yuko dukoresha wallet ya Nanika Studio wallet turabimenyereye. Ntago nakuvuga ko byoroshye ko coin zamaze kugera muri wallet zavamo. Navuga ko bitanashoboka yewe ko wendi zamaze kugera muri wallet bazivana, ariko nk'izo ngizo zitegeze zima izi claimingwa ziba ziraho gusa ziri muri iri application dukoresha muri mining, izo utarigeze unakora migration, izo zo birashoboka cyane ko zo bazitwara, zo birashoboka cyane. By'umwihariko Nicolas yigeze kuvuga ko hariho amezi atandatu bazatanga. Ayo mezi atandatu azahabwa aba pioneers kugira ngo baverifie KYC ubwo mask KYC zaba yaramaze gutangwa, ubwo ni nk'abasiganywe muri make. Aho ngaho umuntu azakora KYC muri ayo mezi atandatu, Pi zose zari ziri muri application ye zizakurwamo zihabwa abandi bazimining. Ubwo muri make twavuga ko zizasubizwa muri blockchain mechanism. Ariko Pi za mininzwe muri ayo mezi atandatu batanze zo bavuga ko ntaho zizajya, zizaguma muri konti yawe. Urugero reka dutange urugero kugira ngo byumvikane neza. Niba waramininze nk'umwaka wose ukamininga Pi 5000 ni urugero, bagafungura mask KYC
bagashyiraho amezi atandatu ko buri muntu wese agomba gukora KYC. Wowe ntukore KYC. Wenda si urugero ugakomezwa mininga izindi pay ijana n'urugero. Muri ayo mezi atandatu uzahomba za pay 5000 wa mininze mbere muri wa mwaka washize, ariko izo pay ijana wa mininze muri ayo mezi atandatu zo zizaguma muri mining app ya muri application yawe uri muri mining. Hanyuma ubwo ngubwo kuri icyo twe twabuze cya banning, aho kugira ngo banning ibya 5000 bya pay, ahubwo bazazifata bazisubize muri blockchain mechanism aho abandi ba miners none bashobora kuzimininga. Ariko ahubwo aho twavuga ko wenda pay ishobora kuba banned, turabizi ko dukoresha na non-custodial wallet. Niba nyiri yo wallet ashoboye wenda kwibagirwa cyangwa ntabashe kubona neza passphrase ye yarayitayeho n'urugero, izo coins zo zishobora kuba bandi, bashobora kuzibaninga zo birashoboka. Kubera ko niba zino na custodial wallet udashoboye kubona passphrase yawe kugira ngo ukore login muri yo wallet, ntabwo ushobora kuyirecoveringa. Izo coins zose rero ziri muri yo wallet ziba ziragenda zirabura. Mu yandi materimi ya cryptocurrency ushobora gusanga passphrase bayita seed phrase, wallet passcode, mnemonics, recovery phrase, block code ndetse n'andi magambo. Hari naho uzasanga iyo bayise private key, nazo naryo ni ijambo ripopira cyane ko waryita kose ukamenya ko ari amagambo akoreshwa mu gufungura wallet. Twayavuzeho bihagije hano kuri no channel, bihagije cyane rwose. Birashoboka rero ko iyo izino pay wallet turabizi ko ziri na non-custodial kandi udashobora kuzifungura udafite no wallet passphrase. Byumvikane ko zo ziba bandi nyine nta kintu nta hantu ushobora kuba wazisanga. Umuntu rero ugira amahirwe byibura yo kuba yarabitse neza passphrase ye, dukunda kuvuga cyane kuri ikintu cyo kubika passphrase, ariko byo ni ingenzi, ni ikintu dukwiye kwigaho ndetse tukacyitaho cyane. Hari impamvu rero zitandukanye zishobora gutuma habaho iyo coin banning. Bashobora kubanning izo coins, hari ukongera agaciro ndetse n'igiciro cy'iyo coin, hari ukugabanya inflation, hari kugabanya ama coins ari muri circulation arimo aragenda akoreshwa, hari ugushyiraho scarcity ndetse n'izindi impamvu zigiye zitandukanye. So reka tube dusoreje aha rero. Ndizera n'undi wese wari ufite ikibazo, ntabwo bino tugiye kubijyamo cyane, ariko ndizera n'undi wese wari ufite kino kibazo abashije gusubizwa neza cyakemutse. Turabashimira mwese twabanye, n'ubundi ni Robert mwari muri kumwe muri Star Technology, naho ubutaha no mu bindi biganiro.